ubwo muratangi sinabonyeze ko vya bavuze yuko mugiye atarasaba imbabazi ngo nta buginga afite nta buginga azabona ko ubugingo abutangirwa muzihengora ubwo nirugaje nyine ubutanga batacyeho umurongo ariko rya yakiri ni kiriziya ni ikinyagombaga kubaka inuzi igahanga surusengero urumva nyine ngo ntago yakubaka ibintu biraho bijegajega byo mu manegeka ko ya ndemera yuko hari igihe dutangaza ibintu bitari byo ariko nanone akenshi bivugwa binyuze mu murongo w'ibitekerezo wahanganye n'ibitekerezo by'umuntu ukareka guhangana n'umuntu ku giti cye none se rega iyo umuntu yatatse wowe ukuntu wanga umuntu wakwata kukabona ari kwataka ibintu urimo uratekereza koko by'ibitekerezo byawe ariko undi wamureba ukabona niwe harimo arataka specifically dufite ikibazo rero ribu nidufashe n'izindi nzego ribu nayo yaragowe ibintu byose nzi tugire dute ariko reka nkubaze erega niho bishyabishye uretse gato ubu si gove yabyuta mu gitondo akajya kurega rugari hari ikibazo se yabagiye kuri ribu se hari ikibazo niyo mpamvu rundi gusaba ribu se dufashe reba hano reba hano ntega amatwi erega shuti yanjye akuhangariye unyumve ni ukuvuga ngo wabanje ukamenya ribu turi kuyisaba ndayisaba iki aho kugira ngo ribi gwize umubare mwinshi w'abajyana ibirego ni bamwe nibafashe inabafashe hari abantu batanga batanga ibitekerezo noneho wataka ibitekerezo yatanze ureke kwataka umuntu ku giti cye icyo nacyo ni ikindi kibazo kuko urareba ibintu byose Scovia ibyo yavuze yarari gutanga ibintu byose nibiza muri ibu nta nese umuntu yazavuga ryari sawa rero oya ntabwo twanze ko bavuga nimba kuvuga nta muntu babujije kuvuga umuntu afite uburenganzira mu bwisanzure mu gutanga ibitekerezo ariko atarengereye erega hari igihe igitekerezo kidatandukana na nyiracyo hari igihe bitandukana aha ni ryari tuzamenya gutandukanya igitekerezo na nyiracyo hari igihe igitekerezo kidatandukana iyo rero hari igihe niba mu gihe igihe kitaragera ngo kitwandikire urucumitiro urugero niba uyu munyamakuru Madame Scovia yari arimo aravuga ku nsengero agatanga ibitekerezo ku nsengero akageraho akazanamo nyir'urusengero kuko biragoye kuvuga urusengero utavuga nyirarwo ari muri aya madini ashingiye ku muntu umwe ibyo ni ibintu Scovia yari afite uyu burenganzira bwo kuvuga kandi ushyize no mu nyurabwenge byumvikana cyane urumva noneho undi nawe najya kubitangaho igitekerezo uragira ngo atange igitekerezo kuki none ko ibyo bintu byose byabaye bishingiye ku muntu wongeyeho ko uyu muntu natagira gutya atazabona ubugingo wabwirwa n'iki ko atari w'ubutanga wasanga ba muri komite y'ijoro ahubwo icyo urantsinze aho munyamakuru wo muri Kenya ntaho urantsinze kubera yuko wowe ibintu by'imana hari abantu baba barabivukiyemo bakabikuriramo hari umuntu wo muri Kenya wigize ariko ndashaka kumenya none rugagi we yigize iki hari umuntu wo muri Kenya wigize Yesu bamujyana mu rubanza ngo arimo arigira Yesu umwavoka arababwira ngo muherahe muvuga ko umukiriya wanjye atari Yesu nimuza n'uwa nyawe noneho turebe ko uyu wanjye ari uwa feke kuki batamubambye ngo turebe bamubambira iki yarababwiye ngo nimuzane Yesu wa nyawe munyomoze ko uyu wanjye atari Yesu urubanza rwaransekeje none rugagi atanga ijuru wabimenya ute mureke rero mbereke ibintu by'imyemerere rero buriya ni ibintu na ubwo rero nimubona ko bimeze gutyo nimureba nimureba n'ababandi birirwa bagenda bavuga ngo imperuka irageze igize itya uzi ko wagira ngo bayihagazeho barayisinye bigenda bite mureke kwiteranya n'abapasiteri musaba imbabazi mutazabura ubugingo cyangwa nta hantu nzahura n'umupasiteri umupasiteri nzaza kuvugana umupasiteri twahuriye mu kabari umupasiteri wagiye kwiba ni ibiki naho umupasiteri wagiye kwikorera bizinesi yiwe ntabwo nzabyinjiramo kuko twabonye insengero nyinshi nibe nawe etaje yari hejuru y'ubucuruzi y'inuzi urusengero n'ibindi hejuru kandi yavuze ko ibyo bintu ntabwo bigeze bibaho uretse gato ahantu babivuze i Muhanga nta n'ibyo bigeze bahari ari mu Ruhango aha nibe nawe wenda ibyo yarabikoze ntabwo mwigeze mujya gusengera ahantu havuyemo abari kubyina ndomboro ya soro hari ahantu hano kurya nyuma hari ahantu nigeze kujya gusengera na hano sejemu hari ahantu hitwaga Wembure habagamo akabari banaharebera match ku cyumweru akaba ari urusengero cyane nta gitangaza rwose
Ariko ibyo nibyo leta iri kwanga rega. Ariko se ibyo nibyo leta iri kwanga. Ntaribi. Ahago se reka nkubaze wagiye mu kabari. Abanyakabari bakagenda bagakora ibyo bagomba gukora. Bababyina bakibyinira. Ku cyumweru pasteri akazana intebe agatera agashyiramo agatuti abana agasenga. Ntabanyakabari barimo. Ntabanyakabari barimo. Ikibazo kiri. Iyo nzu yujuje ibisabwa byose. Nyine ku buryo ibintu byose mwabigize nta kibazo ni nayo mpamvu ejo bundi reje ako nta kibazo cyakabaye kirimo ibyo bintu byanagabanya ubukode bw'amazu buhenze Kigali uwo mupasiteri uzajya gukodesha inzu ukwezi kose yo gusengeramo umunsi umwe mu cyumweru akaba ashobora kubwira nyirakabari ati nyabo najye ntiza ku cyumweru reba nka boate ko hari igihe abasinzi baza kurya gato gahantu hari umunsi unyerera akaza kwaka gato oya baba ku mudiyakoni bamuhakuru ukarisiti cyangwa bakamukarisiti reba amaboate mureke rero mbere mureke mbere tujye dukura ibishimwa mu bigawa tujye dutandukanya ibintu naho bari barakabije aya ntako bakabije bakabije dore ni nayo mpamvu mwatumye ibigo by'amashuri bifungura udushuri dutoya ahantu hari siriduwi aya birabyo byihorere birabyo birababaje ibindi kuki mwumva bitababaje ariko njye gusengera ahantu ukabona ibirabagu by'inzoga hakurya iriga tugomba gukizwa ibyaha bakabyuka bagakora isuku ndemera yuko urusengero ushobora guturana n'akabari none sereje ariko urusengero rwinjiye mu kabari sari ibintu hari inzu kera zitwaga mberabyombi urazizi jiha ntabwo se hari akarere katagira inzu mberabyombi uyu munsi bakoresha nka sare y'ubukwe ejo bakayikoresha nka sare y'inama ejo bagasengeramo harya hamwe bitaga mu nzu mberabyombi y'u Rwanda n'Ubufaransa yari aha kuri rompuwe reka ngo ikindi gitekerezo ejo bundi ejo sibwo twari turimo turavuga kuri prayer breakfast si isengesho ribera muri hoteli ese nimba iryo sengesho ribera muri hoteli kubera iki kubera iki undi muntu wifitiye akabari gashobora kuba ku rwego rwa ku cyumweru atashyira mu rusengero nkubaze kuba navuze yuko akabari kari mu rusengero cyangwa hari urusengero uyu munsi tuhasengera ejo hakajyamo akabari bipfa kuba bitabera n'icyarimwe gusa ni ikibazo se ntabwo nyine cyakabaye ikibazo ariko uyu munsi ni ikibazo kubiba biba ko mubikora hari aho bikibase ntese ntiwumvise ako kabari kari hejuru y'akandi kandi babihakanye ariko se nanone uyu muntu wagiye kubivuga afite amakuru kandi bamubwiye ngo ko mu Ruhango atari kure yafata akamodoka arakajya yakareba akareka kumva ibintu yamusubije nibyo jyewe ibintu yamusubije uriya mugabo rugarika jyewe ndi n'umufana we mureke mbabwire ibintu yamusubije nibyo ariko akantu yongeyemo ko kuvuga ngo nutansaba imbabazi nta bugingo uzabona niko kabi wasanga nyamara ba muri komite butanga kuko abuta atanga ubugingo yakicecekeye ntiyagasubije atereka tuzahurira ku marembo y'ijuru ndakurahiye da ari umuntu uri kuri buretse nkwereye hari umuntu wambwiye ngo umuntu wese uvuga ahangaha buretse gato ahangaha mfite kuvuga ngo apasiteri se bafite ubudahangarwa nutansaba imbabazi ntuzinjira muri studio ngo uze gukora interview n'urugero weho birashoboka kubera ko mbifitiye uburenganzira hinjiramo umuntu watumiye iyi none shawu shawu nawe uracyabwerabwera mu isi muri Kigali noneho yanduye njyewe ibyo yasubije rugaryi namufurowinze cyane namwumvaga ariko ageze ku kantu ka nyuma ndavuga ntaranyishe hashigaje uje kuza ku mpamba rugaryi wanyishe wancumise icumu kariyaka ibintu byose yasubizaga nibyo ati wahana ati naha wavuze siho yatangaga ibintu byumvikana ati muhanga wavuze nta n'urusengero twigeze tuhagera ruri mu Ruhango urumva Ruhango na muhanga biratandukanye ubwo ni amakuru apfuye yego ariko akongera ati kuki giye utanyegereye ngo mbaze nibyo rwose pe ariko akantu yasorejeho nyamara wasanga ari w'ubutanga katane kwa kundi kamere yanga namenye ko ari wowe mutanga bugingo kariya kantu kajemo mpita mvuga nayiwe nahitaga nkavuga nta ageze ndavuga nta mpitana na ya nkuru yo ku isaha ndavuga ntuya ncumise icumu ariko muri bibiliya haranditse ngo icyo muzaboha mu isi kizaba kiboshywe nicyo muzabohora kizaba kibohowe wenda ahubwo murabizi aleluya ariko reje aleluya oya hafi
ndashaka kumenya uwaba waboshye icyo kiziriko ni inde cyukumbo ni rugagi uwamuboheye ubugiye nge ndo mukunda n'ukuri kunda ukuntu yigisha kunda ukuntu hanura yes bimwe bikaba ati yo modoka avuga ubu ngubu nk'umuntu uri muri Canada uzi uko byagenze kugira ngo ibone umwe asukuntu yabonetse ubu ngubu bamwumvise we yanze kutugira deep nka kwa ati nge deep ati buretse gato kujya deep utabanza kwiyerekana noneho kariya kantu yavuzemo yaragiye kuvuga uko imodoka yabonetse nanone nitukicare ngo nge n'agaciro k'imodoka kugendamo cyangwa ngo naspekira aho yavuye rega inaho yavuye kuko kuvuga ngo yego za matura aho kubaka urusengero amakoma ava hakomeye sinigeze nza no kukwaka inkwa contribution kugira ngo nge kubaka icecekere urebe ndi kugenda mu modoka kabisa ariko kwinjira ngo umuntu ngo kubera icyo asengesha kubera icyo sohora umunyamakuru kubera iki nge ntasenga ikibazo rero gusa kantu yatomyemo yabaye nka kakundi baroringa hariya mu biryogo barangiza ati shyiriraho ibiri ugakura kose ukakamaramo da aha yampisa mpamba oya yanyishe ntiyamba hariya nawe yakoreshejwe n'amarangamutima erega nawe ni umuntu erega abakozi b'imana nabo bagira amarangamutima ni nabyo twavugaga ejo kuri gahonga yire ntago nyine kuba umuntu ari umukozi w'imana yego yabaheneye photoshoot ya satani yayigiyemo yagize atya ati muri kuvuga inzoka tutangiye ukwezi uri mu nzoka yaje kujya muri photoshoot ya satani yayicayemo wallahi uzubira rero sinjya ngaya abantu bamwe na bamwe batajya bemera iby'amadeni n'amatorero n'abasiniyazi hari igihe ngira wonga nabumva oya none se oya tutagiye kure nawe yagira tutayisira ejo bundi amatorero ntiyaje yarangiza amarangamutima akamwica akamuhereza neza ibintu koko perezida arabizi akirengagiza none akirengagiza yuko urusengero rw'iwe hariya uturuka ku marembo hari hapavomye hameze neza akirengagiza urw'iwacu mu gasarenda ko rushagaze ku musozi rumeze rutya umuyaga uje rwanahira impaka rwirengagiza ko n'urwo rusengero rubaho akumva yuko aba afite insengero zose zimeze nk'izi akanirengagiza nimba abwiriza neza ntiyibuke yuko hari izindi nsengero zishobora kubwiriza amacakubiri n'ibiki hari uriya bafunze uko wakwihisha kose hari igihe kamera yanga ikaguta ku gasi ikakwerekana ahubwo hari ikintu nabonye keretse nk'aba b'insengero tubonye za sofiya zibafotora dushingamo buriya sofiya iyo ugiye kurenga uriya murongo w'umweru iyo uwurenze iragufotora none se niba wajya kurenga umurongo igahita igufotora ikakwibutsa kuri kurengera igahita ukabona ibintu byemera kuko nabonye kuri Aline Gahongayire abantu bibaza ati kubera iki njyewe Aline Gahongayire sindi bumutindeho aba banyamakuru iyo baka igipapuro gifunze uriya mwana ariko ngo yagiyeyo ngo baramufunze oya gufunga baramufunze ngo baramufunze ese ubundi mbabaze we hano babiba ibihumbi icumi mugasakuza mukabwerabwera mukavuza induru ibihumbi ijana sa yameze afasha ngo umuntu ngo bamwe ibihumbi ijana batangiye gushyiramo imvovudi ngo papa we ariko reka nkubaze uribuka ko kera nko mu myaka yashize nko muri za bibiri na kangahe umuntu yahungiraga ku mukozi w'imana urabyibuka yahungiraga umuntu wese wumvaga ababaye mu mutima akajya kwa pasiteri ubu si ko bikimeze buri muntu asigaye arwana n'ibyo nta cyashamo ry'imana ngo buri muntu azajya yivugira ibyo nitugera imbere y'urukiko pasiteri nawe ntaba yorohewe ntabwo aba yorohewe hariya ahantu hari ukuntu nk'uko mwavugaga kwa rugagi hari Aline nawe Aline abagize ati azabishyira mu ndirimbo ariko umukozi w'imana niwe wakorerwa indirimbo zahita ziba igihumbi n'imwe ni ukuri zimaze kuba igihumbi ubundi ari niyo mubabaje wa mugani ngo ahita abishyira mu ndirimbo yaba yishimye indirimbo igihumbi indirimbo ibihumbi ni ibihumbi numvaga ari igihumbi oya ni ibihumbi da ntuntera uzigabanya uyu mugabanyiriza indirimbo ahubwo yarazongeye sinsubira aho kari akantu ka simvuga foto shuti ya satani ariko kariya niko uzi ukuntu abadayimoni bifotoza bafata positeri bakumva barishimye dayimoni bafata iyo foto
bakagenda bakumva baranezerewe. Hana rero kuri aba yabivuze ukundi kone akagonje kavuga ati wenda uriya mwana ndamuzi ibyo avuga so kuri cyangwa se nukuri.